very much impressed. Mu biganiro ry'itsinda ry'abadepite bane baturutse muri Afurika y'Epfo bagiranye na Perezida w'umutwe wa Sena Bernard Makuza byibanze hanini kuri gahunda z'udushya u Rwanda rwagiye rwitekerereza mu rwego rwo kwishakamo ibisubizo. Bimwe muri ibyo ni igikorwa cy'umuganda gikorwa buri wa gatandatu wa nyuma w'ukwezi. Perezida w'Inteko Ishinga Amategeko yo mu ntara ya Gauteng muri Afurika y'Epfo avuga ko igikorwa cy'umuganda bagikunze. We know that there's a program in Gauteng province. We adopted a program which is called a citizen. Turabizi ko ari gahunda mwatangiye yitwa ubukangurambaga bw'abaturage. Kandi mu Rwanda mufite ukundi muyita, ariko n'icyagihe mujye hanze mugasukura umujyi. Ubwo rero dukeneye kumenya uburyo mubikora. Ni mu buhe buryo mwumvisha abaturage kuza mugafatanya, kuko iwacu abaturage bibabwiye bakubaza bati nangahe uri bunyishyure. Ariko mu Rwanda ubona abaturage bitanga. Niba iki mukora, nirihe banga, natwe turifuza kuryiga. What is it that you do? What is a secret? If there's a secret, we also want to learn. Perezida wa Sena Bernard Makuza yababwiye ku Rwanda rushimishwa no kugira uruhare mu kubaka uyu mugabane wa Afurika. Turawutangura bizi kubijyanye no kubungabunga amahoro ku isi. Ibyo ni ibikorwa bifatika birahari, murabizi. Turawutanga umusanzu mu nampuzamahanga. Ibitekerezo bishobora gutuma Afurika itera imbere, Afurika yigira, Afurika igarura navuga icyubahiro agaciro kayo. Ibyo ngibyo ni ibintu bikorwa mu nzego zitandukanye. N'aba ngaba rero hari ibyo baje kureberaho ku Rwanda. Abadepite bo muri Afurika y'Epfo banaganiye na Perezida w'Inteko Ishinga Amategeko umutwe w'abadepite Honorable Donatira Mukabarisa, ababwira ko ibanga ari imiyoborere myiza no guha ijambo abaturage. Ni imiyoborere myiza ndetse n'ubuyobozi bwiza. Ibyo ngibyo nibyo tugenda tubagaragariza, ariko n'ubushake bw'abaturage kugira ngo babashe gufatanya n'ababayobora kugira ngo babashe kugera ku byo biyemeje kugeraho. Ubwo bufatanye rero nibwo bwa ngombwa cyane twagiye tubagaragariza kugira ngo babashe kugera, abantu babashe kugera ku byo bifuza kugeraho ku ntego baba barihaye. U Rwanda ruvuga ko ruterwa ishema no kubona ibindi bihugu biza kurwigiraho, ku buryo bituma rurushaho kunoza ibyo rukora. Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali.